janja afashe imodoka agere mu rugare bimeze biti fatiraho katurore barambwiye atari umushyitsi uri mu rugo kumbe tugaruye kuraka karacyari mu rugo gategereje janja janja arinjira bandi bose nango bamwibuka janja ufite umushyitsi uri mama mama nawe naga kibuka yana uri amushyitsi se kubutara do perizansi Mriba Janjara kiti Urinde Janja menye nota mwibuka Oshisajonne hajunje Janja ndabona rwaye mwiza kurushaho Tayengita Ndumva nishimye kumeze neza ni ryajwe ryo ryo kumutuma umukobwa ari kuvugisha ryo mu bitekerezo ndumumeze neza Ndakubaza urinde Eh chanda Ndi gasize kamwibagije DC Ndaye mudun shigan buta Ndaki Biwa undi wavuze kuzakunda birenze ubuzima bwawe cyangwa usigiye uzamara uri muzima Nta kintu ari kuvuga we. Umusore ntarubwa mwibuka mbega bibi. Cyakuzanye hano. Ni. Karadidimanga. Cyanzanye kwa rugo kumenyesha ko meze neza ni mu mutima. Kandi nari ngukumbuye. Muko uranzi. Yego mu mutima. Muzi kurusha undi wese muri iyi si. Kare kumubwira mu bitekerezo kongera akamubwira ati gusa nanone ntabwo nkuzi neza cyane tugeze guhuraho gake gusa mu bitekerezo akamubwira byinshi sinzi nimba uri buze kunyibuka yo janja ariko ndakeka hano n'ubundi hari icyakuzanye kukivuga ni igiki ndagukunda ryajwi ryo ku mutima Janja nimba kiryumva sinzi. Anyo. Oya ntacyo. Kumunwa. Kanya. Sarange. Gusa nyine ndagukunda akabivugira mu bitekerezo Janja. Sinzi nimba byo cyatabyumva. Oya nakina nje ukubwira. Cyari kinene ngo gata. Buki jutneyo. Gusa birasa nkaho meze neza kandi ni byiza. Cyute. Ku mutima akavuga ati ndagukunda Janja. No mitekerezo. Kurukunya. Nda ocheje? Je kunche yakshuge isoso. Ha, nari mfite gahunda rero ndagiye. Ntakan tirin gora. Tashi dagabaya del gwa tinde. Nari nje ngumanze tsiki modoka no. Nje ndagiye sawa. Da onul tewanta. Janja ngiye gusaba Toyota Teo ngo tubane. Ntago uri bugume hano ntago uri bugaruke. Doide kirie. Oya. Shukanda. Mubikore ku giti cyanyu kandi felicitasiyo. Kase yakagiye gupropose Teo. Babani mushitsi bamusize mu nzu Janja menya atanakibuka ntagashaka bumenyera bamwe baza ye turaziranye nangire wanye ngasanga abasekirite binjije umuntu ntazi hati nk'uyu muntu uri hano no kuri cyane turaziranye roki ntago nkuzi sanga umusekirite wanjye arafatika boy yinjije abantu ntazi ugipanga ugasanga ni ikibazo ntagomba mbaza arafa Hari indi mana ubwo yavuye yo yasize yibagije umusore none umusore nago ari kumwibuka arakora iki we yarajeje kureba naga mwibuka mujyi bagiye bawutatse na wa undi winahiyo ubu nani nunuheri byegereje Hajimaye. Akibuka mbwira ati gumano ntuhavi. Yaje amwe ubushize batandukanye mbwira ati gumano ntuhavi. Motinyuro kama kawaida kuri kagaye ne kamukubita ibi. Si nkuriya. Yaya mutera neza cyane akaba menshi ari kubona iki umukobwa yahita yenduka madam Samaki. 이대로 편안하고 좋아 보이는데 난 괜히 돌아온 걸까? 아티 뭐냐 로메스 내 사이 오샹자 아하리 맨 연주 쿠반지 윤 하나가 로카 가부즈 나오 카제 그 이차라 쿠르브라 우라 카과호 이렇게 나누 로고 카지라 카라오 디스카리 쿠냐 지르과 하루 와셔 무타카 닌데 쿠코가 미샤 왜? 쿠베리치 나가게?
Yesu giye kongera ugende kumbe ushanje yagarutse. Yaje gukugamisha. Aturuli. Hey. How are you? I miss you. Janjaraga gurukije. 네가 원한 게 이런 거였어? 이세 니 비워샤카가. 세상에서 완벽하게 지워지는 거. 구지랑고 위바지라네 무리 이스비지테카 니 비워샤카가. 나조차 너를 믿는. 와치야코 나 키바지르고 부른도 쿰비 전전하고야 키바지. 하면서 지옥엔 왜 지워? 내가 그러지 말랬잖아. 코네나 쿰비앙고 눈치 비테치르즈 쿠치와니 바지시. 오케이. 눈이 수리 이브 쿠문디. 그래. 예고 나 쿠이브카. 자랑자라 키이브카니 무지마. 아만. 널 기억해. 무리 이스치노 니브카니 외호 구산하니 치인디. 어떻게? 구테세. 니부쿠티 아라카야암비라 카리시샤가 100번을 지워봐라 내가 널 잊나 코브가 가르치아키부카 니비샤보카 카리카스코 카무하나 구입공고 카무 포르마세 노니가 산즈무소라 키부카 잔자라 키부카 니가 놓친 게 있더라 아리치노 침묘아부지 난 어딜 갔고 뭘 했고 뭘 먹었고 hari bino rukumbuye aho twagiye ibyo twakoze n'ibyo twariye n'ibyo twasikaga byose n'uburyo ari mwiza iron gon chiu su isonnenje mollado nante noru chiu su opsata ibyo byose ari kubinyibagiza ariko ntago wanyibagizaho bwawe ne bomi kiyokako umubiri wanje ubukwibuka ndetse n'umutima wanje ushingwemo nago nakwibagirwa iyo wakora byose bega nacyo wakora abena kimwe 그래도 노력했어. 누군가 나한테 나 코스코 초행 공 휘바지르고. 혹시라도 시간이 많이 지나면 정말 잊어버릴까. 아, 다리가 무슨 약해요, 씨씨. 이혼자 권하라 휘바지웨. 매일 매일 잊지 않으려고. 나 코스코 초행 우리 문승고 나서 이제랑 휘바지르고. 이봐서 아람옷 삼 휘바지웨 비아진다 비티. 겁가로움파. 가루케 하쿠노 잔잔노 모든 걸 기록해 왔어. 네가 떠나기 훨씬 전부터. 아, 팀베레 쿠지엔나 베레 쿠니바지사. 나리나 반지 쿠안디키 비누 조스 무지타보. 여기 다. 부가니 무지에 빈바에 오쿠사니 바지사. 우지에 쿠지엔다. 속에서. 자, 진지엔나 투마고 갔다고 메니 비자한바이 사스 무스레 쿠에라스 쿠노 무코가 쇼라 쿠이바지사. 캐냐카리 고코스. 쿠지름 이바지르구에. 오무스레 에리아리 이즈감냐라 갔다. 바프티아라 제야안디 카무지 마브게 쿠에우에 누리아 무코브가 조스 비자안디 카무지타보. 아라비 리코딩 그부르지 않아 못삼 이바지위 무코가 이바지시 야사비 소마 아트로리 비지오스 부르지 마 미냐니 쿠품가 하나 치리 무토 비지오스 오무스리 에리라 비잔디치 비지오스 키라 키트 오무스리 에리라 비잔디치 무지타보 누구 무코가 에리라 이바지시 오무스리 에리라 지아라 소마 고무소리 사라진 후 니마 요쿠지에 희미해지는 기억의 퍼즐들을 모토카 비아탄지에 쿤창가 개푸뜨는데 1년 나마스 아프무나카 모토카 비아란찬지 아수마치라 기타 위바사 비메누 난디츠 비아바요 찬이 비아바이호 야쿠미 조코르부 샤카샤츠 요코 누구 무코브가 이람 이바지시 야라피테 바카프 야리야리 이즈감 야란디츠 비아무바이호 나웨 부리 야리오레카 무지리 남 akanyagari kose moto ishobora kukugusha ugasanga wibagiye buri kimwe uwo wari wibyo wakoze fata igitabo ucyandike wandike ibyuzi by'ibanze by'ingenzi kuburyo uramutse ugize nabyo nonono ujya gusoza wandike munsi ati mugiye nibagiwe kanakantu kazamfasha kwibuka nanditse niteganyirisha nabyo uzabisome narwarafati rwabuze ubwonko bwibutse ariko n'ubu nta kintu kimwe rwibuka nibuka ko yitwaga mani shimwe manwera sige yitwa rafati arabyibagiwe ara abantu babuze ubwongo bwibutse nkaye mu jeke no yabuze ubwongo bwibutse kiriro kiyo yitaye mu jeke kandi yitwaga ndanda mbega ntagazi ko yitwaga ndanda ubazi ko yitwe mu jeke kamugereho nuko byagenze ari kuganira umukobwa uko byagenze saramdere 너무 많은 거 같아요.
Natana anu atuye abantu benshi nago nahajya. Umusore tanye no gushaka ahantu yagura akazu. Hafi y'amazi. Namaze umwaka wose ushize ntegura inzu iri hafi y'amazi ahantu njye nawe twazatura. Ahantu hatari abantu benshi ku buryo mu gihe waba ugarutse mwa Madamu Samake twajya kwiturirayo. Ngibyo kuganira. Ari njye akore kubwo bamamagara babwira ati hari umugore mwiza uri hano uje kureba. Ati namanye ari babakobwa ukunda. Bamuhamagaye yamaze kubimenya ahita akeka ko ari sheruje. Umusore Madamu Samake amaze kugenda yaragiye agura n'inzu hafi y'amazi yiteganyiriza. Kinga nyuma y'igihe kinini mbabaza yagarutse. Bwa nyuma na nyuma bamutelefoniye ahita amenya ko sheri we yagarutse. Nibwo yakataga imodoka aza kureba sheri yaje anarira. Yari abizi ko igihe icyo ari cyo cyose Madamu Samake yagaruka ariteganyiriza aragenda agura n'akazu hafi y'inyanja ku buryo umugore we atazagira ikibazo na kimwe. Nazakenera koga azajya yinjira mu nyanja akagaruka. Byose yarabiteguye. Nuko yaje mu rugo aje guhura na Madamu Samake. Nubwo yageze mu rugo akabanza kwijisha akigira nk'atayizi, ariko yari ayizi neza cyane. Nibwo yazaga mu rugo aramwibuka, ntabwo yamwibagirwa. Nibwo yazaga mu rugo janjana ari mu rujyo kureba. Niba dusubije inyuma uburyo yajemo kureba gutya. Abona niwe yasanze ariwe koko. Hano yari ari kubwira sheri we, sheri burana kwibukaga ndijijisha nge ndi ikirari gisambo nk'iki rero ntabwo wakiba, ntabwo wakiba ibitekerezo. Sheri wanyi ibitekerezo nirirwa niba abantu naye nariteganirije narabidepya ahantu narabibitse. Yaragiye ibitekerezo bye n'ibyo azi byose abibitse ahantu. Nawe ibyo ushatse yabitse. Nan jamwe modul shi sesse. Kuri suko kibyo byose abikoze kandi wari uzi ko nshobora kutazagaruka. Hongseng ise samiso. Naman nol kiyokeketsu. Ati niyo utagaruka ariko byibura kabari nyenge nyine uzakwibuka kuri isi. Uko n'umundi nyenge nyine ugukunda kurusha abandi. Bari abandi ntubumve. Muneta yavuga ati shiri burana njye gukunda gusa. Abakubeshe. Yangu ukunda kurusha abandi. Urukundo se yarupimiye amenye urugwe n'urw'abandi umunzani. Reka reka bakubeshya. Shiri wanjye nkunda kukurusha, wabipimye utese nibibaho. Ufite umunzani upima urukundo wowe. Ariko njya mbibona. Reka reka sa magambo se akubwira. Ibyo bintu byose mvuze ntago ari njye ubivuze. Ati ndabona inzu ikimeze nk'uko yari imeze. Ese bona amasezerano y'ubukode ntago yarangiye. Kachi chimungyo jul sarami anaso. Ati amasezerano yarangiye ariko ndayagura kuko umuntu ari kumfasha kwimuka ntago yarahari. Turakoze kunegereza. Ati nawe warakuze cyane bihambaye, ntiwigeze undeka ngo untererane ndetse wafashe n'urugendo rwawe rugaruka kundeba. Mukobwa buretse buretse utanso mukanyi bagize wa mugingo wenda kuzi asigaye agatinya mugingo wenda kuzi amuswa gusa nshaka kwibagiza. Tanya chisho 내가 입이 방정이다. 이번 건 지워줘도 될 것 같아. 자나 자나 하고 니바지사 나비지. 봐봐. 난 이제 파이오 파이오 니바지사 나 리비 아리코. 나비지 뭐가 다 니바지사. 누군데 가가로츠 쿠브게. 마담 스마치 가가로츠. 미래 젠다 비티. 나 트루리. 하고 카라 안지로. Tugaruke hano kuri wa mfungure muri rya duka bambariraga muri ryabambikaga ya puberi yabambikaga sorry aza kumureba bari baburanye wibuke yasize yibagisha abantu bose we mutanga urareba iki icyogon ushe joko cyacyo gushye hano hano haba imyenda myiza ndahasa ibyo tarashine ne kunde imi tege cyal cyare yibishimo se kwambaye neza ubundi urashaka indi myenda yiki no cyazira Nje kureba njewe yi Bogo sipokoden. Nari ngukumbuye. Dan kucyogi bogo sipjeneun anhatnende wenyeo. Nese karo bwa mbere duhuye umwumburo uti nje nawe ngukumbuye. Uyanijiman nan kuroke sengakke. Insengeun Nubwo karo bwa mbere duhuye dukubitanye gutya ariko nje nari ngukumbuye. Jo ni nyanyi kezo manderojineun gorako. Iyo uye numuntu nyine ukumva umwiyumvishemo ni ibintu ugomba kwishimira. Barinunde.
나랑 철학이 맞는. 아, 뭐 그거 왜 놈그러 것이 인질이서 나리 구부리질 꿈기라면 눈빛이 필로소피아 위함바이피. 예, 알아. 월수금에 오잖아. 내가 시간 맞춰서. 아니 연사는 나 비서 꾸안비로 가다 두는 꾸가 타노하노 꾸안바라 무이둑. 그래 혹시? 아, 그리 봐봐 너 비서니까 꾸반. 오는 우리 친한. 나 좋아하는 남자. 어이 안피 돈디 무슬이 문다 위 나고 나 퀴즈리 건고 우리 친한. 어떤? 콘돌고 아니로 계세요? 네, 삼 단계가 있지. 콘돌고 아출이 계세요? 쿠리아니라. 과렌즈 요쿠베샤냐 뭉게 비드바 안사 뭉게 차지 지금 소환합 뉴스 아니고 한 핫 정도 뭐 어떻게 쓸 것으로 콘도로 쉬우시 더 티를 와 비다 틴즈 투라서 놓고 이제라 그리고 하루 콘도로 뭉게 루비 어떻게 쓰 아무로 콘도로 쉬우시라고 같은 것도 그랬다 티라브 우리 느낌 너무 통하 하 콘 지난 미녀 투즈라니 차니 왜 미녀도 두려도 투즈라니 투메세 침게 페 그러니까 투게 누구라 차니 투가니 이리 니 완풍구레 니 윤슈티 야 티리카 투게 두호라 yagarutse kuri abantu bose yari yarasize yibagije겨울밤이 짧지가 않다 자기야 Jano 왜 이래 나 검정고시 봐야 되는 거 알면서 그러니까 쓰게 하나 소마 야가루츠 쿠바나 노무스토리 나 치바소 뭐가 어려워 내가 다 알려줄게 너네 인간들 너희 일이 져서 나서 구이지셔 우리 침미 나 못할 거 없거든 오바나 친우레기 치름가 모눔가 코라트 그치 아토나니라 풍가 어? 응? 봐요. 아라가테로 투겐디. 노르콘도 로하리. 카라가루체 투리자미. 따뜻한 바람을 감싸고 이렇게 좋은 날 둘이 걸으니 내 가슴이 미친 듯 뛰는데 자꾸 많이 상한 소리만 어린 날처럼 엉뚱한 질문만 온 세상 사람 다 아는 내 맘에 Togaruke kuri interview hanyuma hano bari gutanga Ewo Janja Dukurikije tureba hano rwose Njogi aje be ubusohagunye Ati niwe muntu wabashe kugira amanota meza rwose muri exam y'abantu Benda ko bashinje cyaha Urashaka kumushinja cyanye baki Jonan jibang jica Urashaka kumushinja cyo gukora abaturage ndetse ngakorera ahantu mu ntara kugashami ko mu ntara Kiyangimyan badara Ndetse bya byiza munyohereje kuba najya gukorera hafi y'inyanja sase umusore byaje kurangira disi gusubukura amashuri ye abaye umunyeshuri ngeze mu ruta menshi mu byerekeranye n'amategeko ariko ari gusaba abohereza abakozi abwira ati ngiye mu nyoreze ugashami ko mu cyaro bibaye byiza mwanyoreza gukorera hafi y'amazi ubundi abandi usanga bageze mu ruta meza bari kurwanira gukorera mu migere ka urashaka kujya kwiturira mu nyanja y'iryo yere dro ubuzi barumirwa imyaka ibiri hise arakazu nari naguze kucugezo choimer hage dendamyan gumsang chompa일 것 같습니다 byaba byiza rero mu nyoreje gukorera hafi y'icyo cyaro aho naguze inzu shaho umwana urwarira kumwohereza mu cyaro katumwohereze yabande bashaka kuguma mu migi ibyatinze umusore bamwemereye kujya gukorera mu ntara ahantu kuri hafi y'amazi itaru yabandi benshi mu cyaro kibi niho leta yamwohereje ajye gukorera gusa nawe niho yishakiraga aha nazabana n'umukunzi we nta muntu basakuriza nta muntu uvumbuye ko umugore ari madamu Samake mbega umugore we yashaka koga akajya yinyabya mu nyanja koga ubuzima bugakomeza apfa kuba afite uwo akunda nta kindi Mbari riki Kumuliro Ati bwa nyuma nanyuma inzozi zacu zaje kuba impamo Katubwira aracyatuganirira Yaje kwiturira hano Ko Byari soshikto Twaje gutura mu cyaro handatu y'abantu benshi Nen kuran shisha mbarereza Mu cyaro pe giteye irungu Kitarimo ikintu kimwe gidasanzwe Shisha yesa ko Twiberaho mu buzima bworoshye Ubundi upfa kuba ufite icyo ushaka uko wabaho kose Banya Ase Ntabwo ari ibihagije Bro Murabona nakirya se? Ngomba kurya ibya benshi. Kumera ibyatinze. Nakadadisi inda yaje guterwa. Harye bavuga ngo yamuteye inda. Eh yaje gusama inda sorry. Yaje gusama. Mwera iteye indi arasimbuka arayisama. Shipiga omaomande. Ajana ati gutunga abantu nkore utugashara nka karagacye subone bizangora. Sheri ntugire ikibazo nzajya ndira cyane amarira tugende tuyagurishe. Shiri muri minsi nta nubwo ukirira rero ni ikibazo ntabwo tukibona udufaranga wowe ntugire ikibazo nzajya ndira reka tubyare gusa nkwereke nzajya ndira
ubwo kubyara n'ukubyara ikimanyi cya Madame Samake n'umuntu bari kumirije beshikani mebun mechuga hlogamun gosul twakomeje kuba iminsi ragende iricuma bona babibereye ahantu hatuje nta kindi bakicera mu cyaro tubakireberaga filime ka Rocky nta bindi byinshi bakirebera ruka kantu yafashemo ubundi rega kurya ubuzima burenze buno ntibibaho no kwipasa muri muri uzakagura filime zanjye ukicarira ukarya isi batsimne ndo yote wajun sarame nyuma y'ibyo twanyuzemo byose urukundo rwabo rwaje kubukuri bicaraga kumaze bakareba inyanja nta mpamvu yo gukenera ahantu hari akavuyo nituzajya dukenera akavuyo tuzajya tujya mu mujyi tugaruke nta kindi bakareba inyanja nyuma y'ibyo banyuzemo byose byarangije inyanja navunitse akazi k'ubujura aza gukorera leta uko twibuka ibigwi byacu kure twanyuze ibyiza twanyuzemo amabanga twanyuzemo byose babyibuka ibyo bigwi byabo bagiranye amabanga pe musore akora uko ashoboye ngo murinde abantu mutamenya ko ari Madame Samake arabaza abantu ibyo byose banyuzemo mwagiye mubona iyi yari episode ya nyuma yari Rocky kirabiranya nk'ibisanzwe Imana ishimwe ku bino season ivuye mu nzira mbibutsa dukomeza na Pinocchio Pinocchio niyo season ngiye muri iyi minsi ndi gushima n'izindi ariko ziraje nta kintu kibirega njya nkora Arafat Kaboy nawe kakugereho chao chao ndabakunda mada yanga ari umuntu ukomeye kabisa nge ndamwemera yeah Arafat Kaboy nanje nari impari iyi filime yaranshimishije Impossible.